ncumbikiye umuntu utanyibye ansambanyiriza umwana utamusambanyije umwana dusanga ku cyumba ko mangati kabutindi ranyuriye dore Uwiteka arakarira abantu bose yagize ate yaremye bose ngo boneho kwibwira kwabo kose ari kubi igihe kingana iki iteka ryose tutumagine nzu buryo nyine yabatoje kubatizwa kanambwa nteko abo bantu ujyana mu kubatizwa gusa kubazwa gusa batisimu n'isakaramento gusa nabindi nta guhinduka nta gukizwa umwana wundi umuheka neza ariko akururuka areba nyina mwari muwuzi wari uwuzi jowe umwana wundi umuheka neza ariko akururuka areba nyina ibaza uwo mugani bajye kuwuca bawuciriye iki nuko ibigusha abasore biba byinshi burya umusore winjiye mu bintu by'agakiza abyinjiramo agifite iki ibindi bintu byinshi bimugosa nawe se aracyaguswe no kwiga reka dutangire tubasuhuza tubahereze ikaze ni kuri shene y'ivugabutumwa ya Mama Sharirene official ni yashene biriho inyigisho ijambo ry'Imana n'ibindi biganiro bigiye bitandukanye bifite amatopika yatandukanye umusirikari kera nubu n'ibindi byinshi cyane ushobora kuhungukira ibintu byinshi turi kumwe rero n'umukozi w'Imana tugiye gukorana ikiganiro reka dutangire tumuhereze ikaze kuri Mama Sharirene official pastor mwiriwe neza amakuru turashima Imana turabazima tubaye ikaze kuri Mama Sharirene official murakoze cyane Imana bamugisha muribwira abantu badukurikiye kugira bamenye ngo tugiye kubana nandi ni Pastor Michel Zigirinshuti wenda bamwe barasanga bari bazi iryo zina bari bakeneye kubona isura yego abandi barasanga bazi isura bakeneye izina nuko bijya binyendekira ngizana benshi nibyo ndi umugabo wubatse utuye ahantu biti batsinda barose batsinda mu karere ka Sabo muri ADPR nk'abantu batsurugo ndumara imyaka 33 nkaba ndafitemo abahungu n'abakobwa n'abakazana ibyo nabuzukuru nakiriye Yesu muri 19 mu kwa 8 kugeza uno munsi wa none yego ntabwo ndagwa sindasubira inyuma na rimwe Imana wamugisha nta nubwo nabiteganya nukuri koze amen kuva muri 81 kugera 79 kuva muri 79 mu kwezi kwa 8 ariko so ni pastor mbere wenda yuko mwiha mukizwa hari abantu bajya batubwira ngo gusanga abana ngo bavukiye wenda ngo kwa pasiteri n'urugero ngo usanga ngo badakijijwe ngo kubera ko bavutse ngo basange babo basenga bagakura gutyo ngo batazi itariki cyangwa umwaka bavuga ko bakirema agakiza ubundi ubu pasiteri Zigirinshuti Michel yigeze atabaho akijijwe wenda umuntu ashaka kubyi yewe sinanavukiye muri urwo rw'abapasitori icyo baba bavuga ni ukuri nka 70% ndacyumva cyewe mfite abana babwiye yego nzi rero ukuntu abana banjye bakuriye mu rugo rwanjye nzi uburyo nyine yabatoje kubatizwa kanambwa nteko abo bantu ujyana mu kubatizwa gusa kubazwa gusa batisimu n'isakaramento gusa nabindi nta guhinduka nta gukizwa ntuzajya ubona ibingibi uzajya ubona ingaruka zabyo nyuma kandi ko twarabibonye nyuma yo kuva mu mazi bamwe babatizwa ku mashuri bigaga muri segonderi abandi babatizwa hari iwacu nyine aho ntuye ariko ubona nta gakiza kiyakiririye yego we ari agakiza kari force conversion yego kuba converti ni ibintu bigomba ko umuntu bwe aka gakiza si sakabyyarirana si uruhererekane sa koko yes umuntu agomba kukiyakirira ubwe ku giti cye hanyuma rero nkanjye njye mvuka mu muryango w'abantu batari abapasitori ninjye bucura bwa data urumva umusaza twashyinguye agize imyaka 115 urabyumva rero mu by'ukuri buriya ibyo ntabonye iwacu ni ibintu biri satanike cyane yego byo kuraguza byo guterekera byo kubandwa cyangwa kubandisha oya byo ntabyo nzi iwacu ariko nyine nakuze mpasanga inzoga
nkasanga ibitaramo by'inkera yacu kandi twe ubu namwe mwigeze munywa inzoga aye ndavuga mwe wowe nyine ndayitangariye uko nayinywa okay kandi nziza nyine si nk'izi z'ubu zijabuye sindamyumva abantu nko muri ino minsi inzoga nziza yengetse kabisa y'ubwoko bwiza bw'insina dore ko insina zagiraga inzoga y'ino kuntu ibigiyemo nabyo ngo harimo imbetezi harimo byose nshaka kuti ntahatagira ugira ngo naje kwigisha abantu kwenga ariko icyo nzi nuko nanjye nabaye umupagani hanyuma ndakizwa Imana ishimwe birakwiriye ko umuntu wese wakijijwe yiyibuka mu minsi y'ubupagani niko bimeze icyo nemeranyaho n'ijambo ry'Imana nuko ibyaha bitangana ibyaha abantu bakora ntabwo burya bingana n'abantu ntibabikora kumwe kandi ariko hari ijambo ry'Imana rivuga ngo ibyaha byose birangana no reka buriya reka njye mbasobanurira uko umwami anshoboza iyi Bibiliya mureba ni inyanja yoga umuhanga yego wakoga nabi ukayigwamo iyi cyane sibyo yewe niga teoloji twize yuko Bibiliya ntabwo iri contradictoire mu Gifaransa mu Kinyarwanda ntivuguruzanya yego mais plutôt ni complémentarité iruzuzanya yego iki baduteze amatwi nizere ko bacyumvise baracyumvisha utacyumvise azambaza ntabwo ivuguruzanya ahubwo iruzuzanya yego tubivuze gutya ngo abantu babyumve ko harimo imirongo ubona imeze nk'ivuguruzanyije cyane urugero rwihuse rwa none nahita mbaha ni uruvuga ngo dukizwa ku bw'ubuntu ntidukizwa ku bw'imirimo ntabwo dukizwa ku bw'imirimo ntidukizwa n'imirimo dukizwa ku kwizera ariko se ugeze hirya aho ni mu Baroma kuri Pawulo ariko se ugeze kuriya kuba usanga bivugaho iki usanga avuga ati ndatira ibyo ngibyo nyereka imirimo ahubwo nanjye Pawulo yavuze ati ntumbwire imirimo nyereka kwizera Yakobo ati yavana ibyo byo kwizera ambwira imirimo ibyo sose wana nguki ntabwo Pawulo na Yakobo bavuguruzanyije ahubwo baruzuzanyije uti buzuzanyije gute ni ibintu byumvikana nicyo nangiye kubaza nanjye Pawulo ibyo avuze arabivuga ku muntu uri mu gukizwa yego uwo muntu ntagakizwa kuko n'imirimo akizwa kubwo kwizera Yakobo amwujuje ati rero amwujuje agira ati wewe wamaze gukizwa kubwo kwizera kuri imirimo nicyo ngicyo kabisa ahubwo pastor wenda mbere yuko njya kuri topic y'umunsi y'icyo tugiye kuganira hari ikibazo umuntu amaze iminsi ambaza nkamusobanurira ariko byanje cyo koze nkamenya ko mubeshye impamvu namubwiraga ko mubeshye ngo ntabyizere nuko ntabwo nize teoloji nta n'ikintu mbiziho namwe umunsi uzabona nicaranye n'umuntu nzi ufite ubushobozi bwo yagusubiza icyo kibazo nzakikubaza mbere yuko njya kuri topic y'umunsi pastor Imana irobanura ku butoni cyangwa hoye pardon ndabizi ko muri bunsubize ko itarobanura ndagusubiza rwose unyurwe murambwira ko itarobanura ijambo ry'Imana riravuga ngo Imana yakunze Yakobo yanga Esawu icyo kintu ibyo bintu bishatse kuvuga iki niba itarobanura ku butoni urakoze cyane tout d'abord tubanze tumenye iryo jambo ryitwa ubutoni iryo jambo ubutoni ubundi riva hehe ritangira ryari ni ryari rero ashobora kuntonaho ni ryari mama Sharina ashobora kuntonaho mama Sharina akaba umutoni wanjye ni ryari rero yaba umutoni wanjye ni ryari se Zigirinshuti Michel yaba umutoni wa runaka iryo jambo ubutoni rikoreshwa mu bantu bari kumwe ari benshi imbere y'umuntu umwe yego bose bagomba kumubonaho amanota yego sibyo anabemera yego noneho rero icyo gihe uyu twese dukorera twese tuba mu rugo iwe twese dukesha dushakaho gutona buri wese agira uko agerageza gukora ngo arebe ko yagira ate yamutonaho yego twabyumvise
noneho rero muri ngo Imana ntirobanura ku butoni ahubwo mu mahanga yose yego uyubaha agakora ibyo gukiranuka iramwemera. Burya mu by'ukuri nko kwerekana ko hari principe na mahame atatu umuntu yashingiraho akaba atoniye ku Mana: kuyubaha, gukora ibyo gukiranuka. Yego kandi uwo muntu yubaha agakora ibyo gukiranuka ikaba imufite mu gitabo imuzi, si ukuza aho uturutse hose widumbukiza ngo nanjye ndakubaha. Oya, uranyubaha se uvuye aho? Uranyubaha se uwahehe? Ibaze mu rugo rwanjye ngiye mfite imbyaro 10, mfite abana bariho 8, bose n'abasore n'inkumi rwose, kugeza umuntu mutoya afite imyaka 10 n'ingaho ngura n'6 y'ubucura bwacu. Ngaro mbwira ukuntu undi muntu yahita aza yirukanka. Okay, wena afite n'abashumba da bandagirira inka. Reka vuge ko mfite n'abahinzi bajya bampingira n'ubu mu murima barimo. Ariko umuntu ntazi ukwaje, si umwana, si umukozi, araje yahutereye ameza amababa yatokombeye ngo nanjye ndi hano. No kumumenya simuzi. Urumva yantonda hwate? Biragoye, ntibinashoboka. Nubwo yakora cyane, agakubura cyane, agakurupa cyane, akoza ibintu cyane, ahubwo se twamwemera kujyamo tutaramumenya? Urumva ko gutona kugiye kugira ikintu kikubanziriza ni ukumenywa n'Imana. Yego kabisa, si koko? Nibyo. Urumva rero ntirobanura ku butoni, sibyo? Kuko umuntu wese wuje bya bindi girite imwemera naho bavuga. Ariko reka wumve byano babwiye byuko ijambo ry'Imana ryuzuzanya aho kuvuguruzanya. Yego. Nawe urabyivugiye. Yakunze Yakobo, yanga Esawu. Yego. Kandi yabyivugiye ubwayo. Yakubona namukunze Esawu ndamwanga. Niyo yabyivugiye. Yego. Biriya bintu rero buriya bikoreshwa mu gihe cyo gutoranya. Mu gihe cyo gutoranya. Urukundo rwose aho hantu abantu bahumva cyane. Urukundo rwose rudatoranyije ntago ari rwo. Yego. Ntago ari rwo. Twagize umugisha wo kuba turi kumwe n'abadamu hano wenda. Ibyo byose uyu mudamu cyangwa uyu kugira ngo umuntu abane nawe amutoranya mu bandi. Yego. Urukundo rwo rwanteye kugutoranya mu bandi bakobwa, ndagushaka ubuwanjye. Yego. Ubwo se ngiye kuva ku urwango ariko rwanteye kwanga abandi. No, ntago ari urwango, ariko ni urukundo. Ni urukundo, kuko urukundo rwantegekaga kuruguha we wenyine. Aho urumva aho ngaho ndakubumva cyane. Buriya shwa guhitamo cyangwa se selection, gutoranya ni ibintu bidashobora kuba ku kintu kimwe cyangwa ku muntu umwe. Ushyize abakobwa imbere 7, ahubwo nabo ni bakeya, ushobora gutuma ntoranya nabi. Zana nk'iryine nibwo ntoranyamo neza. Ugiye kumpa inka, umuntu agiye kumpa inka, hari umuntu wigeze kumpa inka. Turagenda tujya mu Mutara. Nari napfushije mama, hanyuma ampa inka bita inkuracyobo niko bayita. Ni inka umuntu wapfushije umuteteye cyangwa umuhoza. Mu kugera kuyikurayo kuyinyereka tujyayo maze ndekuriraho inyana z'urungano. Inyana zijya nko 70 z'urungano z'amabara atandukanye. Yesu Kristo. Razirekura zicya zitambagira imbere zatambuka, ndazireba mfite ukuntu nziri kureba inka. Ubwo bareba abakobwa n'abagore n'ababareba bafite aho bareba zimwaza. Ariko mfite ukuntu ngenzi kureba inka. Inka uyireba umutwe, iki guturuka imbere, ukayireba urwakanakana. Nahumvise aho ngaho. Ukayireba inda n'umukondo, ukayireba ikibuno, ikinyangabo hano inyuma. Nibwo umenya inka nziza. Izo ariko zose rero zari zigiye zihuje.
mbwira umwana uzirekuye nti iriya nyana sha ndagenda ndayegera nzicamo gutya ndagenda we nakubwiye ngo robantoramo turamwe inyana imwe yitware ndayiguhaye nzicamo ntya ndagenda abagabo bari bahagaze aho ngaho na se w'uwo mugabo ugiye kumera aho ngaho kandi umusaza ukuze w'imyaka 90 niyo afite igihe bose bifata kumwe bati mbega umugabo uzi guhitamo inka ibaza ko guhitamo kwanjye kwarabashimishije kwabaye apresiye bumva batanga n'ukuntu mpisemo ndenda kuvuga ikishuti zanjye mu nteze amatwi Imana kuba yaratoranije Yakobo ikanga Esawu ubu nshobora kubereka ibintu by'ineza yagiriye Esawu ibirahari yakubera nagiye cyane atakiraho yego sibyo na Esawu ubwarabihamya cyagiye bahoberanya begamiranya amajosi Yakobo agarutse ariko kugira ngo duha agaciro urukundo Imana dukunze tugomba kwibuka ko kugira ngo inkunde hari uwo yanze kugira ngo intoranye hari uwo yeretse yego kabisa icyo kirahagira ngo cyubakire umugore mu rugo umugore wese kugira kuvuga ati ariko uru rugo nicayemo ubu njye nibuka ko uyu mugabo hari abantu yanze ngo afate nge ahitemo nge umugore wakibuka hari ukuntu yakuba ku rugo yanagwitondera ariko barya bose ubona bikaraga burya ntabwo bakibuka itoranywa rye itoranywa rye rirakomeye cyane none uri gutoranya Yakobo Imana ikanga nde Esawu ndagira ngo abantu bateze amatwi batacyumva nk'impamvu yo kuba bakanga gukizwa ngo ubwo ifite abo yabigeneye nicyo nagiye kubaza reka mbabizi ibyo urumva mbabizi ushobora kubimbaza ariko ni kumwigisha mera wese ndagira ngo nsaba abantu bose badukurikiye hatagira umuntu n'umwe uziyumva ko ubwo Imana yanze Yakobo igatoranya nde Esawu ngo avuge ati nanjye ishobora kunyanga igatoranya runaka ubibwiwe nande urivuma kubera iki waretse kwivuma ukuvuma ahari waretse kwiyima ukwima ahari kabisa uyu munsi wa none nta wundi mwana wo kurimbuka uriho nta wundi muntu Imana yanga umuntu wese watoranijwe muri Kristo Imana iramwemera amen kiriya gihe cyo mu gihe cya kera mu isezerano rya kera niko Imana yakoraga buri muryango yahatoranyaga umuntu kwa Tera yahakuye okay katsuma itangiriro nari guhera kwa Tera gusa ariko ubundi ndahera kwa Tera wenyine kubera iki umve amagambo ari hano mu itangiriro igice cya 6 abantu batangiye kugwira mu isi babyara abakobwa abana b'Imana bareba abakobwa abantu ari beza barongoramwe abatoranije bose Uwiteka aravuga ati umwuka wanjye ntazarohonya n'abantu banjye iteka ryose kuko ari abantu b'umubiri nuko rero iminsi yabo izaba imyaka 120 muri iyo minsi abantu barebare banini bari mu isi no mu gihe cyo hanyuma abana b'Imana bamaze kurongora abakobwa b'abantu babyarana nabo abana nibo za ntwari za kera zari n'ibirangirire kandi Uwiteka abona yuko mwumva aho hantu abona yuko ingeso z'abantu zari mbi cyane mu isi kandi ko kwibwira kose imitima yabitekereza ari kubi gusa iteka ryose Uwiteka yicuza yuko yaremye abantu mu isi bimutera agahinda mu mutima Uwiteka aravuga ati nzarimbura abantu naremye mbatsembe ku isi uhereye ku muntu n'inyamaswa n'amatungo n'igikururuka cyose n'inyoni n'ibisiga byo mu kirere nuko kuko nicujije yuko nabiremye mva umurongo wa 8 rero ariko Nowa agirira umugisha ku Uwiteka yego what kind of blessing wanga kwimukira bwo kuki ni ubumana no urabona Uwiteka arakarira abantu bose yagize ate yaremye bose ngo boneho kwibwira kwabo kose ari kubi igihe kingana iki iteka ryose tutumagine oya ibaze kwibwira kw'abantu yaremye ko bose ni kubi kandi igihe kingana iki iteka ryose ariyo mpamvu mu byo dukizwa n'iyo Imana dukijije tubabarira ibyaha Imana yeza n'intekerezo yeza nuko twibwira Imana ishimwe haleluya ariko mvije muri vuga ngo ariko Nowa donc
apure tusora nyuma y'ibyo bintu byose Nowa agirira umugisha ku Uwiteka. Haleluya. Ibi wambwira gute se awugize hatari ku ngubu nawo rwose. Uyu mugabo yaraye usengera mu gito yawuraye usengera yabwiyiririje ubusasi wapi ariko Nowa agira umugisha ku Uwiteka. Uyu mugisha rero mureba kera abantu barawugiraga babyumvise ndavuga mu isezerano rya kera barawugiraga wo gutoranywa babyumvise yego twibukiranye ko iri toranywa Imana yari igishaka kugira icyo twita ubwoko le peuple babyumvise niba mwarize amateka ho gatoya buri ijambo peuple icyo bita tribu icyo bita crâne mwabyumvise bira byose ni ibintu by'abantu benshi bakomoka ku muntu umwe ariko bakabiha izina hakurikijwe uko abantu bangana yego mwabyumvise na famiye burigirimo muri sociologie no muri mateka gusa famiye yo iza hano hafi niba nk'iya kane inyuma ya famiye hakaza ikintu bita tribu abanturukaho abana ko baduturukaho hirya hakaza icyo bita peuple epfira hakaza kuba icyo bita crâne rero crâne social. Ibyo byose rero by'abantu baturuka ku muntu nibyo Imana ashaka ngo igire umuntu nibura yazagiraho abantu. Urumva isi yuzuye abantu yaremye yego none Imana irashakamo iki irashakamo ubwoko Imana nishimwe cyane. Haleluya. Ariko ikimara cyumvise Imana ifite abantu nk'ibiremwa comme créature nk'ibyaremwe ariko none irashakamo iki abantu nibwo nigeze nsobanura igihe kimwe icyo twita abantu b'Imana n'abana b'Imana. Yego ntabwo iyi mvugo ikoze gusa ejo bundi Yesu aje abantu b'Imana n'abana b'Imana mwigeze mugasobanura ariko tubagira umugisha mwagasubiramo ntacyo kubera ko wenda bari bankurikiye icyo gihe ubu wenda ari yiyongereyeho abandi donc na hano bijemo abantu batangiye kugwira mu isi babyara abakobwa mwumvise abagwira abari bo hagwiriye baki abantu abana b'Imana barebye abakobwa b'abantu babona ni beza barongoramwe abo baturanije ubwo abana b'Imana barebye abakobwa b'abana b'Imana ahubwo abana b'Imana barebye abakobwa b'abantu yego barongoramwe abo baturanije icyo rero gihita kirakaza Imana uwo mwanya yego. D'ailleurs nkiri kuri iki kintu ndahita nsubirizamo n'icyo abantu bibaza ngo abagore ba Kayini babavanye abagore ubwo ukurikira ibi ngibi arababonye n'igisubizo kuko nshobora bibaza naragenzuye nsanga abantu benshi bambaza iki kibazo nabibwira ko icyo gihe byasabaga kurongora turebye umuryango ngo ntarongore mu maraso yacu nk'uko ubu ngubu bimeze babyumvise kiriya gihe ntabwo Imana yari yakalimita ngo abantu ntibashakane icyo kudashakana cyaje nyuma cyane mu gutegeka kwa kabiri nacyo kandi Imana yagitewe n'iki nuko ubona abantu bamaze kugwira babaye benshi bavuga ati abantu ntibashakana bakarungurana ubwabyo biratuma abantu baba nabi bizima akavuyo ariko kiriya gihe ntabwo nta limiti yari iriho yo gushakana yego. Icya kabiri abantu njye mbona babibaza bibwira ko byari ngombwa ko umuntu arongora cyangwa ashaka uwo bangana ibi twita collègue cyangwa promotion ntabwo kiriya gihe umuntu yashakaga umuntu bangana mu myaka sicyo bivuze babyumvise ndi kubyumva Bibiliya itwereka yuko Abera amaze gupfa kandi amaze kumwica yabaye igicamo cye n'iki n'inzererezi ku isi ariko agenda yerekeye hehe ibirasirazuba bwa Edeni aho bita Inodi tubisanga mu itangiriro igice cya 4 uburasirazuba bwa Edeni bw'ingobyi urabyumva neza bahitaga hehe Inodi aho yabaga hitwa rwose aho yabaga muri Aziya ni muri Aziya noneho aragenda ahantu rahaba ariko amaze gucibwa igice cya 4:25 hakava ko Imana yarongeye irabungura babyara Seti Adamu na Eva yego noneho kuri Seti uwo nguwo ngo niho abantu batangiye kwambaza izina ry'Uwiteka
mu by'ukuri abo bantu aho tugeze aho ngaho murumva ko nta mukobwa turimo kumvamo. nanjye mbyo nangiye kubaza impamvu murayizi itumye kugeza hano hirya y'aha ngaha kwa Seti. Muragenda mwumve ba Metusera, ba Enoshi, ba Enoki, mwabyumvise, ariko ntibwumve izina ry'umukobwa ntawe. dore impamvu nuko umukobwa yari atari yatangira kuvugwa ko ari umuntu wavutse mu rugo. Yesu erega amahirwe yabonye ejo bundi koko vuba aha Yesu abarwanyeho nabo hari abamuhaye icyubahiro ndabibonye. Haleluya. vuba hari Yesu abarwanyeho nabo niko bimeze. Ntibabarwaga Safiyonta hatambutse igihe kirekire nta muntu uvuga ngo yabyaye mu gihe abyaye iki umukobwa. Interdiction cyari kibujijwe rwose. Utarabyara umuhungu ubwoba gutarabyara umuntu. Na cyane cyane ko ijambo umuntu burya bisobanura umuhungu cyangwa umugabo. Umuntu ijambo umuntu burya risobanura umugabo. Oui. Yes. Akona niko bisobanuye kenshi. Mutinye mubikurikira hari. Bisobanuye kenshi. Niyo mpamvu ijambo homme. Yego? Homme. Isobanura mu magambo abiri. Homme ishobora kuvuga umuntu na homme ikavuga umugabo. Yego? Iyo rero homme itangiwe n'inyuguti nkuru uwo ari umugabo. Yatangirwa n'inyuguti ntoya akaba ari umuntu. Okay. Lettre majuscule na minuscule. Icyo gihe rero abakobwa baravukaga ahubwo ntibavugwe. Yego. Abantu rero batangiye kugwira mu isi mu gice cya 6 hariya nibwo batangiye kubyara baki abakobwa. Bivuga ngo Imana yatanze abakobwa ariko ubu ukumva nta mazina yabo barimo kuvuga. Yego. Abo bakobwa babyaye rero babana b'Imana n'ibandi ubwo ngubwo nabaturutse kuri Seti. Bare batangiye kwa mazina ry'Uwiteka naho bakomora iyo nyito yitwa abana b'Imana. Donc abava kuri Seti nibo bitwa abana b'Imana, abaturuka kuri Kayini bakitwa iki abantu. Okay. Natangaye umunsi umwe hari umuntu uvuze ngo hari umuntu wabivuze gutyo kandi ku mbuga nkoranyambaga aravuga ngo aba bantu barongoye abakobwa b'abantu ngo si abantu buntu ngo n'abamarika baje birara mu bantu barabarongora. Ariko kwa nuze niko bya kwa Dera kwa wa musaza wabwiye abantu abamarayika bari bavuye mu ijuru ngo bari bagiye kumwica ni Loti. Nose abamarayika baronga abakobwa ba Loti. Ariko bari baje kubasambanya. Bari baje kubafata ngo basambanye. Murabyibuka se? Murabyibuka. Yego. Ntago ari abamarayika babikoza twumvikana. Abamarayika ahubwo baje muri iyo intervention kuko byari byaravuzwe ko abagabo baho ngaho bafata abandi bagabo. Tujye twumvikana neza twibukiranye uko byanditse. Okay. Donc icyaha cyari Sodomu cyari ikingiki cyaciye ibintu cy'ubutinganye. N'ubu burakora ibara. Kandi narabivuze mu mwaka ushize. Noneho aba bamarayika ntago ari bo bagiye kurarana abakobwa. Oya, ahubwo bari baje kuko icyo cyaha cyageze imbere y'Uwiteka. Itangiriro 18 mu rugo 20. Byari byarageze imbere y'Uwiteka, bigeze imbere y'Uwiteka aravuga ngo reka noheze noneho ndamanuka ndebe. Ninsanga ari byo ndabimenya. Nibwo heje abamarayika rero. Kandi abamarayika bagiye kwa Loti niba abandi baciye n'uri kwa Aburahamu. Hanyuma bava kwa Aburahamu asenze Imana yisabye. Hanyuma birakomeza iryo joro bahageze Loti agiye rugavuga ngo n'abagabo mwe muje ku muryango mushaka abashyitsi banje. Usiko ko bari bamuvuga. Yego. Ngo tubonye abashyitsi binjiye hano babagabo baduhe tubararane. Loti ati biragatsindwa ingeso yanyu no kubashyitsi koko
nta n'isoni babashyitsi barabamarayika barabamarayika barashyitsi bamarayika ko ari byo koko ntimubyitiranye rero abantu benshi barabyitiranye oya we mana yanjye abashyitsi bari abamarayika baje kwa Loti mwibuke ko nabwo kandi yagombye kubinginga nka se wabo ati nimumbabarire rwose mwe kurara mugenda mu muhanda nta mpamvu muze mu nzu ibyo bintu mujemo muzabijya mu ijuru bemera kwinjira mu nzu Biblia bavuga ngo babagabo bose bo muri Sodomu baraza bazengurutse inzu bajya ku rugi bashaka kurumena bavuga ngo naduho abagabo barayeho ngo tubararane Biblia ikavuga ngo yahise avuga ngo aho kugira ngo mbaho abashyitsi banjye dore ngaba abakobwa banjye babiri baraha baracyari inkumi nta n'umwe uraryamana n'umugabo ndababaha mu burarane mubakoresha ibyo mushaka byose ko mundikira abashyitsi yego ubone mu by'ukuri nkanjye ufite abana b'abakobwa mpita mbyumva cyane imbabazi ntabwo byoroshye rwose kugira ngo ufate ibyo bikoko izo nyamaswa abantu ubaha abakobwa bawe urabyumva yego cyane cyane abagabo nk'abo ngabo bamenyereye ubutinganyi ku bandi bagabo kuvuga ngo urabaha abakobwa bawe si ikintu cyoroshye ariko mu by'ukuri umukozi w'Imana Loti ngo akivuga ati ndababahaye mugende mu bararane baba marika bati pose urabahabikira gundi katwereye bajya ku muryango rero bakurura amaboko ya Loti basubiza mu nzu n'abakobwa yaragiye kuza ati musubire mu nzu mwese tukwereke biro ubuhunyi b'abagabo bose nguko uko Sodomu byayigendekeye mu gitondo bwakeye baba marika bahungisha Loti n'umuryango we twabyumvise babandi bose bahira hehe batwikirwa muri Sodomu na Gomora okay mu by'ukuri rero wenda nzuzi ku cyo warumbajije nta kindi ni ugutoranya kw'Imana kandi gutoranya rwose gusaba urukundo yego tubona nk'ubu ngubu nubwo uzi ko hari abantu mwiganye umubatizo buri muntu wese kimwe mu bimukomeza ni ukwibuka abo yasize inyuma abo yasize hanze yego biri mu bikomeza umuntu mu gakiza burya kwibuka abo ntasize hanze no kujya kuba akigiye iwabo kubasura agasanga baracyari abanyabyaha bituma akomeza agakiza akanagakunda ikindi kandi kuba twese tutarakaziye muri mwe nanone bituma bariyo bagashaka bamaze kubona uko katubereye keza niko bimeze yes ngira ngo abantu bakurikiye bari kugenda bafashwa cyane pastor ndumva iki kibazo cyabaye kirekire ariko nta kibazo n'ubundi abantu bagombaga kugisobanukirwa neza uyu munsi numvaga nshaka ko tuganira wenda turabivugaho muri make kugira ngo tugende duzacunguza uburyo umwete ku kintu bita kera n'ubu iyo tuvuze kera n'ubu kera ubwo ndavuga cyane cyane muri domaine chrétienne hari ukuntu kera wabonaga abantu batinya Imana ukabona abantu barigengesera ukabona hari ibintu umuntu atatinyuka gukora mu izina ry'Imana yumva akayitinya ariko ubu ukabona abantu barabitinyutse ukabona urukundo rwa kera rwari urukundo umuntu Kristo yagiraga ikibazo wabonaga abandi bahangayitse ukabona bari kurira ukabona babifatikanije nawe ukabona mbese bamufasha amaboko barayazamuye ariko ubu wabireba ukabona ahubwo abagusonga bambera ahubwo nabo wita ngo ni abavandimwe bo mu rusengero ni inshuti kuri kera n'ubu pastor mumaze igihe kinini mwakagakiza mwakijijwe muri 79 ubu ngubu tugeze mu mwaka wa 2021 harimo experience nini muratugereranyiriza kera n'ubu ni iki abantu bubu ngubu dusabwa kugira ngo wenda dukomeze tugende dufashwa nkimara kumva iki kibazo ndavuze nti abafatira urugero kubyakira nyine muri Bibiliya kuko biragatsindwa ko nagira ikintu cyose nzajya mvuga nakoresheje Bibiliya yego ariko mbanze nibutse abadukurikiye bose ko baca umugani mu Kinyarwanda ngo nta ngoma itagira abubu yego mwari muzi uwo mugani mwese cyangwa bamwe mwumvise uyu munsi nta ngoma itagira abubu muri iri jambo nta gihe kibaho kitabamwo abubu ntabwo wakibona nticyanabaho yego iryo jambo abubu rikavuga iki rikavuga ababyirutse ubu yego ijambo abubu risobanura ababyirutse ubu
aba bantu babyirutse ubu baje basanga hari abandi ba kera ariko nabo bigeze kubyiruka mu gihe cyabo. niko bimeze. niyo mpamvu mubona igihugu gifite ukuntu kigenda kibigenza ngo cyubake ibimeze nka bya bindi bya kera, wabyumvise, kugira ngo abubu ngubu bagire icyo bigiraho iby'icyo gihe. dufate urugero, ijambo itorero. Yego, ntabwo mvuga itorero comme eglise, ndavuga itorero ry'igihugu. u Rwanda rushyiraho itorero rwagira ngo nibura itorero rya kera rigaruke. itorero rya kera rero kwari gutoranya abana b'abasore ngo bajye kwiga umuco, bagende baba ahantu bige umuco, bige ibyivugo, bige ibyo bita amahamba, bige imvugo, abana bagende bamenya imvugo izira, urabyumva neza, hatazagira uvuga ibintu by'ibitakaragasi bitari byo kuvugirwa mu bantu. Yego, nabyumvise neza. Yego, numvise natangamo urugero batoya. buriya muzi ko ijambo ryitwa kwagura ubutaka nta kundi ugomba kuryita kutari uko. Yego, ushyizemo icyo bita insimburazina, uranyumva, wawubyishe. okay. insimburazina icyo bita prono. Yego, ibeshya uvuge ngo kubwagura. ubwo nk'umugabo ngo mugerageze dushake ukuntu rwose buriya butaka ntibutoya ntibukiduhagije, mugerageze kubwagura. kandi kubwagura ari ukubyara kw'igisimba kabisa. ako kantu urumva rero umuntu wese wanyuze mu itorero abazi ngo kirazira nitugera ahantu twagura ubutaka turabyita gutyo gusa. nta kuntu. nubwo nawe ndi mu nama mpuzamahanga, nubwo ndi mu nama ya minisitiri w'ubuhinzi n'ubucukuzi bw'amabuye y'agaciro, byose ugomba kwirira iryo jambo. icya kabiri, cyaraziraga kuba umwana yakwicara hano arimo abara amakuru y'uruzinduko yazindutse, aho yagenze hari yuko bene wabo, akaza agatangira ati bambwiye ngo batashye, cyokora nyine barwaje umwana batuheze, wa mwana wonka. naryo rirazira. rirazira kubwira umuntu w'umugabo ngo umwana wonka. nta muntu w'umugabo wonka. kandi arabwira se cyangwa arabwira sekuru ni kera wa mwana turiho. yego, uvuga ngo wa mwana uri kwibera, wa mwana uri kwibera ni urwaye. n'utundi twinshi nagenda mbabwira, n'ingero nabahaga gusa ngo mwumve ko impamvu mu by'ukuri yashyizeho itorero ubu ngubu ariyo ya kera, kwari ukugira ngo nibura abana bareke amagambo y'amanyamusozi, abubu nabo bamenye imvugo, ikibonezamvugo, sibyo? kandi murabizi ko n'ubu ngubu kuri televiziyo haba gahunda ngo y'ikinyarwanda ntibavuga cyane. urabyumva? wagira ngo ni bangahe babikurikira? nta bibiri ku dufilime, ku tuntu dusobanuye, ku turirimbo nk'ibyo. noneho rero twigarukiye mu ijambo ry'Imana hariya, kuko sindi kure yaryo. Yego, ubwoko bw'Imana, Imana imaze kugira abantu bayo bitwa Abisiraheli. burya Abisiraheli bakomoka kuri Yakobo nyine, Isiraheli rya zina yiswe cya gihe akirana na marayika. niyo nyita Abisiraheli ituruka burya. Imana imaze kugira abo bantu mu rugendo rwose bagenze rw'ubutayu no kujya i Kanani no kuyigeramo, biratangaje ko Kanani yinjiwemo n'abari urubyiruko. reka tuvuge ngo abubu rero, Kanani yinjiwemo n'abo twita abubu. Kanani iriya mureba yinjiwemo n'abo twita abubu. ariko uzi koko ko ari byo pastor? niko bimeze. siko abantu bose Imana yahaye amasezerano yo kuzabavana muri Egiputa ikabajyana i Kanani. hagezeyo, hagezemo isono na karibu gusa. hinjiye yabu. naho hinjiye yabu. ariyo mpamvu ubona u Rwanda, perezida wa repubulika n'abandi ubu usanga bavuga ati nyamara mushyira imbaraga hehe ku bubu nk'urubyiruko, kuko nidupfusha urubyiruko turadupfushije. turadupfushije kabisa. urubyiruko ni ba bantu abubu, mbese ubwo ni ba bantu bwira ikintu abacyumvise bakaba bacyumvise.
ariko abasaza bagira rezo byonyine kugira ngo uzamuvane mu ideoloji ye si hafi aho niko bimeze. ariko umwana aba ari umuntu ugishobora kurera ukaba wamurera mu bitekerezo, ukarera mu ingingo ze, ukarera imyumvire ye, byose akagenda ahinduka. Niyo mpamvu mu gice cya 4 cyo gutegeka kwa 2 Imana yahise itegeka Mose gushyira amahugurwa y'urubyiruko, abategurira ingando y'urubyiruko. Iyi ngando y'urubyiruko rero Imana yishyiriyeho kugira ngo ibaganize babwire yuko ari bo bazinjira muri Kanani. Icyo kintu cyarabashimishije, kumva ari bo bazajya muri Kanani, ari bo bazayigeramo, byarabashimishije cyane. Ni nabo rero barwanye nyine intambara ya nyuma yo kwinjira muri Kanani. Icyo nshatse kubavugaho muri iki kiganiro cyitwa ibya kera n'ubu ni iki? Hari ijambo ryajemo rivuga ngo kandi mbasabe yemwe bana, yemwe rubyiruko, nk'abantu mwumvise ibyabaye kuri ba so na ba so na sokuru, amategeko yanjye ntimuyagabanye cyangwa ngo muyongere. Yego. Mu rindi jambo, kimwe mu bintu byishe ibyubu yego ni ugukayura. Iryo jambo gukayura wabyumvise? Gukayura bibyarije izina gukayuka. Ni ugufungura, yego, ni ugusuka utuzi mu mikirizwe mu gakiza. Kwibutse ko Imana ihari marika abana ibabuza kujya gute kongeraho cyangwa kugabanya ibi bintu. Imana yabikoraga igira ngo ibabuze kwiyorohereza facilities, kwiyorohereza iby'agakiza. Yagira ngo ibabuze kwiyorohereza imikirizwe. Imana igumye yubahwe uko yubahwaga, nivuga ijwi ryayo ryubahwe nk'uko ryubahwaga. Amen. Amategeko yayo yubahwe nk'uko yubahwaga. Niyo mpamvu yavuga iti ntimugabanye cyangwa ngo mwongere. Amagambo y'Imana agaragaza ko uru rubyiruko rugeze muri Kanani. Urumva ntambutse ibintu byinshi. Yego. Yosuwa nawe yarapfuye, wari ubayoboye na Karebu. Yego. Kuko Yosuwa uriya muri wari ubayoboye n'ubundi misiyo ze zari ebyiri. Burya abize amateka twize ko Yosuwa yari afite misiyo ebyiri gusa. Conquête, kubohora igihugu cya Kanani. Icya kabiri kugituza, byo bita partage de la terre promise. Okay. Nizo zari misiyo zonyine. Yego, za Yosuwa. Kandi yarazirangije da. None ngabaza kubatuza rero nobogira ate arapfa. Apfuye, yapfuye afite imyaka 110. Yanganaga nawe musaza twakinga miseshes. Noneho apfuye hayobora abacamanza. Umva rero ibya kera n'ubu. Uzi ko aba bacamanza bayoboye ubwoko bw'Isiraheli muri kiriya gihe cyose, bivuga ngo buri mucamanza iyo yavagaho abantu be barabwaga bakiyanduza. Bitewe n'iki? Nuko urubyiruko rw'Abisiraheli rutagifite abakera. Nizere ko iryo jambo muryumvise mwene data. Urubyiruko rw'Abisiraheli rutagifite abakera rwagizweho n'ingaruka zo kubura abakera. Iki kintu kirakomeye. Yego. Kubura abakera. Baragwaye, abana baragwa, abana barayoba, abana barangirwamana, abana barandavura barandagara. Yemwe kubera iki? Kubura ababagira inama, kubura igitsure, kubura ababahana. Bibiliya itubwira yuko, niho ngiye kugarukiza kugira ngo wenda ubaze n'ibindi, iyo babaga bahagaze basoma igitabo cyitwa icy'amategeko, icyo gihe basomaga amategeko bagasoma n'amateka. Babyumva? Basomaga amategeko n'amateka kugira ngo udakanzwe n'amategeko nibura kangurwe n'amateka. Yego. Amateka y'abakanguraga rero. Iyo bumvaga ibyabaye kuri base, iyo bumvaga ibyabaye kuri base wabo na basekuru, yego, bakumva ngo hari igihe bivovoteye Uwiteka bicwa na mugiga. Bakumva ngo hari igihe biganyiriye bicwa baribwa n'inzoka. Bakumva ngo hari igihe bagize gutya na gutya bibaho, ibi n'ibibaho. Ibyo iyo babyumvaga babana
baratinyaga. Amen. Amen. Uko gutinya kugatuma bahagarara neza mu bintu by'Imana. Na n'uyu munsi uko bimeze. Agakiza k'Imana twakiriye mu by'ukuri ko ni kamwe. Icyo muri cyumvise? Agakiza k'Imana twakiriye ubundi ko ni kamwe. Impamvu ze ko ari kamwe ni gute? Nuko Yesu agatanga uburyo bumwe. Yesu agatanga uburyo bumwe. Ni kamwe rero. Ni kamwe birumvikana. Ni ukubabarirwa ibyaha, ni ukubatura ibyaha, kubibabarirwa basi. Ariko ahangaha hari ijambo rije kandi ari ngiye kurivuga cya gihe twavuga kuri bya bintu bya mbere. Ijambo Yesu yivugiye ubwe ubwo yavuga ngo uwababariwe byinshi akunda Yesu rwinshi. Yego. Ariko uwababariwe bikeya amukunda gake. Ahangaha uhita wibaza ngo none se ni ukuvuga ko bene aba bana bakuriye muri Ecole de Dimanche, bene aba gusa bihannye ngo imicezo, soirée, nta kuraguza azi, nta guterekera, nta mandwa, nta bintu ntabyo yagiyemo. Abana ubwo ni babana bo kwa pasiteri. Ubwo twavuga ko bakunda Yesu ruke. Igisubizo nibyo burya. Nibyo burya baba bakunze Yesu ruke, icyo ari cyo cyose cyagira gute cyamugusha. Wabyumvise? Icyo ari cyo cyose cyagira gute cyamugusha. Nizere ko ahantu wumva neza. Icyo ari cyo cyose cyamugusha. Ane mpamvu Uwiteka avugiye mu kanwa ka Yesaya akavuga ijambo rivuga ngo abasore b'imigenda bazagenda baruhe. Ndetse abasore bazagwa rwose. Abantu bajya bibaza ngo kuki Uwiteka yavuze abasore ahantu bajya bahatinda. Niyihe mpamvu yavuze abasore se? Nuko ibigusha abasore biba byinshi burya. Umusore winjiye mu bintu by'agakiza abyinjiramo agifite iki? Ibindi bintu byinshi bimugosa. Nawe se aracyagoswe no kwiga, aracyagoswe no kuzabona ikibanza kubaka, aracyagoswe no kumenya umukobwa azashaka, aracyagoswe ibintu byinshi. N'abana azabyara, uzi ibintu bibongose, uzi ibintu birunze mu mutwe we. Naho muzehe we wakiriye agakiza ubu ngubu ashaje akukuza. Muzehe wabagira ati igihe nataye nkura Satani cyarambabaje. Yego kabisa. Ahubwo wabagira ati ya Imana nyongereye utunsi ngo nkore naho nari gukora kera. Donc inama ijambo ry'Imana riha abakuru, yego, n'inama riha abato si zimwe. Ntabwo ari zimwe birumvikana. Usanga abantu batoya Imana ibafitiye impungenge. Ariko uriya ubuhanuzi buturuka abasore b'imigenda bazagenda baruhe ndetse bazagwa rwose, ariko abategereza Uwiteka. Abyumva neza ngaho? Yego. Buriya abantu bato tuvuze ukuri nibo rero mu kutwicira ibintu. Ubwanjye nigeze ngira igiterane cy'urubyiruko. Kwasta ntabura nituvuga wenda ni ikibazo mbarije mu kindi. Nuko ndana bato. Abakera bo ubwo ndabavugaho nabo. Okay. Ariko mu buryo bw'amapurusantaje bw'amajanisha. Njyewe icyo nangiye kubaza nanjye kuba ngo aho ngaho nta kudohoka ku bantu ba kera, ku bakiriye agakiza kera, reka bari bo mvuga. Yego. Nta nshingano bari bakwiye kuba bakora kuba kakira. Nicyo mvuga nyine. Nicyo nshaka kuvuga. Niyo mpamvu wumva navuze Yosuwa kavuga amaze kuvaho, kavuga n'abacamanza. Yego. Ba Elihudi, ba Yefuta, ba Gideyoni komeza kugera kuri Samweli babaye wanyuma. Mu by'ukuri abakuru utumye gusa ntavuga ibyo nagiye kuvuga ku rubyiruko rutoya, abana batoya. Mwabanza mukabivuga pastor. Abana batoya ibintu batwicira barabyicisha ibyifuzo byinshi bibarunzemo. Kandi nta kintu wakora ngo ubuze abana kugira ibyifuzo byinshi. Yego. Ntacyo wakora ngo bibabuze. Mu mitwe yabo harimo ibintu byinshi, kandi barimo byose si ko ari ibyaha, ahubwo uko bashaka kubigeraho nicyo cyaha. Arashaka kwiga, arashaka gutsinda, kurongora umukobwa mwiza, kubaka inyarutarama,
gutwara indege arabishaka mana, kugira umurima w'urutoki, ifamu y'inka z'inzungu, byose icyo ngewe nzamufasha nk'umugabo mukuru ukuze ukuriye mu bya Kristo ni ukumubwira ko biva mu gusenga, gukora bikaza ku mwanya wa kabiri. Please, ndavuga nk'umupasitori. Buriya twebwe abakuru intege nke zacu tugira ni ukutabwira aba bana uko ibyo babigeraho. Yego. Ngibyo kosa tugira. Ntabwo tubwira aba bana, donc nabyita guha orientation bya bitekerezo byabo, kubiha umurongo. Abanjye mfite uko mbibabwira mu rugo. Iyi Imana yampaye urubyiruko mfite uko mbirubwira. Nkavuga ko ibyo byose byuzuye muri wowe yewe mwana, ni byinshi ndabizi. Uwo mwanya mpita musomera amagambo ari mu Migani 16. Ubuse mwajya munyasomera nangaha nta kibazo. Inama umuntu yigira mu mutima we ni we nyirayo, ariko igisubizo cy'ururimi rwe kiva ku Uwiteka. Imigenzereze y'umuntu wese itunganira amaso ye, ariko Uwiteka niwe ugera imitima. Gatatu, imirimo yawe yose ihari Uwiteka nibwo imigambi yawe izakomera. Iyo ni impamba ku rubyiruko. Yego. Ariko ikibazo ni kimwe, ntabwo abakuru batewe impungenge n'ibyo. Icya kabiri, nabo ubwabo muri abo bakuru harimo abashaka kugera ku bintu bariganije. Ngiri gikosa ni ikibazo. Pastor, iyo urebye abakristo ba kera mwarangwaga cyane n'urukundo. Yego. Ukabona umukristo, abakristo barakundana, ukabona barahangayikirana, barafashanya cyane. Ariko wareba ubu ukabona urukundo rwarakonje, amashyari, inzangano, kugambanirana, kudafashanya no mu bundi buryo butandukanye. Umuntu ababivuga muri rusange, ntabwo bari kuvuga bose, abantu bajye babyumva neza. Ariko iyo urebye urukundo rw'abakristo ba kera n'ubu ngubu ubona rwose rwarakayutse. Nukubera iki? Ukavugutse nukubera iki? Reka nsome ijambo riri hano muri Matayo, kuko wabonye ko kikimbaza nahise njya kuhashaka. Ibice 24 umurongo wa 12 wonyine gusa. Uwo murongo uravuga ngo maze kuko ubugome buzagwira urukundo rwa benshi ruzakonja. Yego. Abarokore tumenyereye gusirira mu urukundo rwarakonje, urukundo rwarakonje, gupase urukundo rwarakonje, ngo mama pase urukundo rwarakonje. Ariko wumvise ko hano Yesu yavuze ikizarukonjesha ubugome, ngo ni ubugome buzagwira. Yego. Plus la méchanceté s'augmente, ukuru ubugome bugwira niko urukundo rukonje, uko ubugome bugwira niko urukundo rukonje. Mu by'ukuri jewe mpereye ku byonzi ndashaka gusobanura ijambo. Ndi bucura bwa data. Data wambyaye ajyana inka mu mutara, donc inka zacu zijya mu mutara bwa mbere narabirebaga muri 69. Zavuye iwacu hano muri Gasabo kuri Muhazi n'amaguru, zambuka Muhazi, nta gupakira ingi by'amafuso, zambuka Muhazi, ziterera ahantu bita Gasange n'Ikarushya, zirazamuka Ruzizi, ziragenda zigera Muhura na Rumuri, ziramanuka zikoza bita mu Ndatemwa, mwabyumvise, na za Kiziguro, ziragenda zitaha mu Mutara aho bita kwa Bahemba. Iminsi ye 5 umugenzi agenda. Icyo gihe habaga ibyo bita kuvunyisha. Ijambo kuvunyisha bamwe batakirusobanura, no gutanga itangazo. Data we oya, kuvunyisha no gusuhuriza kure. Ni niyo definition ntugira bidushakisha. Okay. Kuvunyisha no gusuhuriza kure. Muri aho yemwe kwa Zigirinshuti ugasuhuza ukiri kure y'amarembo yanjye. Yego. Ariko aho dushobora kumva nanone twega wo mu rugo. Ibyo byategurana n'iki? Nuko cyaziraga
ko umuntu agenda akarinda yuzura mu marembo y'abandi akayahagararamo, kuko itegeko ni uko umuntu wese uri mu marembo ari mu myugariro irimo asesa ngo yinjiremo atavunyishije, bamutera icumu bamurasiramo, umuntu uguye mu myugariro ntiyaburanwaga. Nta kintu bene we bavugaga. Umuntu watera icumu mu myugariro agerageza kuyimena ntabwo yaburanwaga. Ibi mbabwira ni ukuri kw'Abanyarwanda. Abyumvise? Muri iri jambo tugeranye no kuba umuzamu, wenda kuba ufite abazamu bafite imbunda, yarasira umuntu hejuru ya porutaye arimo yurira, ibyo nta bundi busobanuro. Noneho icyo gihe umuntu akavunyisha agasuza kwa runaka n'abasabaga icumbi, baturakaza turazitanga, urugo ni urugendo. Iryo jambo ryavuye. Ba data nuko babayeho, ba sogokuru nuko babayeho, ba sogokuruza banyu nuko babayeho, ba bakuru bacu nuko bagenze, nta wimanaga iki icumbi. Urabyumvise? Yego. Isaha uhagereye yose kabyuka bakagucumbikira kandi neza ukazimanirwa. Ariyo mpamvu nta rugo rwamaraga ibiryo mu nkono. Ni ibintu bizwi, usibye izungu bakukumva nyine, ariko mu by'ukuri nta rugo rwamaraga iki ibiryo mu kinyabupfura. None iryo cumbi ryaje kuvanwaho n'iki? Iryo cumbikisha n'iryo cumbikirwa byapfiriye he? Byapfiriye ko ncumbikiye umuntu utanyibye ansambanyiriza umwana, utamusambanyije umwana dusanga ku cyumba komanga ati kabutindi iranyuriye, dore urumva ibyo ngibyo nyirugo ahita avuga ati kuva uyu munsi sinzongeye kubona kabutindi ngo iracumbikisha. Aho kumucumbikira iwanjye nzajya mwishyurira iki shambure. Ubu harafashe icyo cyemezo. Inzu ari nini irimo ibyumba byinshi, akavuga ati aho kugira ngo ncumbikire umuntu nzajya namushakira karogi nshoboye mwishyurira arareyo, bamukorere y'icyayi, bakore byose. Kubera iki? Ubwo harimo n'usigaroza inkono. Ibyo bintu byose ni ibyatumye gucumbikira ko waragiye kugabanuka. Harimo n'uwanura imyenda cyane, harimo n'uhitana suplese n'ingoza aho zari ziri muri koridoro akaba aratwaye. Ibyo ni byabaye kumwe muri bakuru cyane rwose cyane. Ubugome bwaragwiriye. Mbibutse ko ijambo ubugome burya bisobanura icyaha. Icyaha nibwo bugome. Yego. Ubugome bwose ni icyaha. Wakwiba, wakwica, waroga, wafata umwana ku ngufu, wajya gute bagufatira muri koridoro urimo usohoka kujya kugira ibyo utwara. Ibyo nibyo bugome nyine. Plus ubwo bugome bugenda bugwira. Urumva niko biteye umwanzuro gufata, niko biteye Rwanda gufata umwanzuro kudacumbikira abashyitsi. Ubwo ku cyo gucumbikira abashyitsi urukundo rurakonje nyine. Yego. Yego. Umushyitsi yakoze ibi n'ibi, kandi icyo gihe ntabwo umwanzuro ufatwa na rwa rugo byabayemo. Reka da, no hirya ahangaha bazabimenya, no ku baturanyi bazabimenya, no mu rusengero aho tuzashima Imana njye n'umuryango n'umufasha, turashima Imana ko twagize umushyitsi mu by'ukuri, tumwakira nka mwene data, bantu b'Imana, ariko yaradukozeho pe, yaradukozeho rwose. Twari turi mu cyumba cy'abana mwageze, uko dushima Imana uko nguko naho itorero turimo turariroga. Nta mukristo uzongera gucumbikira abashyitsi, kandi byabaye kuri twebwe twenyine. Yesu ni ikibazo. Umvise iminsi imperuka cyane. Donc ibyo byaha nabyo kandi ugiye kureba wahita ubona igituma bigenda bigwira. Biragenda bigwira kuko abantu batakiba iwabo, batagikunze iwabo. Biragenda bigwira kuko iwabo w'umuntu ahangiye iki uko se na nyina babanye. Ugasanga mbese ni uruhererekane. Kera n'ubu rero nimumenye yuko nta kindi kibitera, agakiza mu by'ukuri karacyari kwa kundi kwese gatangaga, ahubwo ubugome bwagiye bugwira, none byakonjesheje iki urukundo. Reka mvuge akantu kamwe ndabiri kubaza ikindi. Jenoside yakorewe Abatutsi mu Rwanda irangiye, muzi ko hari abana bagize gutya akamenya nk'umuntu warokotse mu muryango, akajya kuwisunga, akajya kwegamayo ngo ariko bamurera. Babyumvise neza? Kimwe mu bintu byatugoye Jenoside irangiye ni ukubona umwana yajya kurererwa muri famiye y'umuntu nyine waba warokotse, cyangwa se imiryango ikirera, cyangwa se ugasanga hari n'ikintu cyabaho cyo gufata abantu tubashyira mu miryango.
ariko hantu umwana agiye kurererwa bagirana isano batarigirana mukumva ngo yarahababariye yiyemeza guhaguruka ajya muri home. Ngiye mfite ayo makuru yose we ntayo ufite undi ntayo ufite y'umwana utumva je décide aho kugira ngo ngumye kubaho nk'imbata bucakara ngiye kuba muri home. Kuko nta kuntu umugore yagaburira abana be yabyaye mu nda ubugari bushyushye hanyuma wa wundi aratabyaye amuhe igikonje cyaraye ejo kandi ye kurira muri salo hamwe n'abandi ngo uyu mwana agwe muri uru rugo. Uyu mwana uhavuye akaba agiye kuba muri home. Ni mwumva umutima avanye aha, uwo mutima avanye aha ni wajyanye awujyanye muri home awukurane awushakane. Munkurikire mwumve mu bukwe bwe babandi bamukoreye ibyo be kuhaboneka kuko baracyafite culpability romoro icyo kintu cy'isoni cy'imwaro. Ubwo muri kurwo ruhererekane rw'ubugome hanyuma subimbwa ko uyu mwana we bizamwurira gusabana n'abantu, bizamwurira kugira abarera. Azasanga buriya hari umugani wa kera, hari imigani erega nayo mibi kandi babwije ukuri wibaza impamvu waciwe bikagushobera. Niko madame mwaba mwibuka umugani uvuga ngo umwana wundi umuheka neza ariko akururuka areba nyina. Mwari muwuzi? Wari uwuzi jowe? Umwana wundi umuheka neza ariko akururuka areba nyina. Ibaza uwo mugani bajye kuwuca bawuciriye iki? Kandi mu by'ukuri ni wo sociologically ni wo. Umwana uramuheka rwose yicaye neza ahantu heza urabyumva neza mu mugongo rwose mugari ukamutwikira agasusuruka mana yanjye ukaza kumurutsa ukamunanura agatsirwa ngo nta muntu unanura umwana nka nyina. Nyina ngo nibuze uko ntamunanura kakananura kakisasura ukiri mu mukandanga ukabona akoreje mu maso yakora mu maso akabona ko utari nyina akararanganya amaso hafi ahangaha akabona nyina hariya uwo mwanya arira musanga. Ibyo rero ni ibintu bisanzwe, ni isano risanzwe hagati y'umwana na nyina. Ariko wibaza ngo abanyarwanda bura bawuciriye iki? Hari undi uvuga ngo mukaso umwita nyoko bugacya kabiri. Bose mwari muhuze? Mukaso umwita nyoko bugacya kabiri. Nawo buri impamvu bawuciye bagawushyiraho nuko hari abana barezwe n'abatari ba nyina. Nyina yitabye Imana, ise arashaka yari kuguma aho hose amushatse mukasi uwo nguro w'abana ugezaho abana asanzaho abahera nk'uhera igiheri abicara kurwara nk'inda. Urumva ibintu bibibye mu mutima w'abano bana. Murabyumva namwe? Nari ndimo mvuga ingero nkeya namwe mwagira mugeza mu izindi zitera urukundo gukonja. Ikindi katwinjiye mu bindi nanone by'umwuka byo mu buzima bw'ubukristo ndetse no mu itorero. Ugiye kwaturira umukozi w'Imana icyaha, ugiye mu biro byo kumwaturira icyaha, ubu narasindagiye ugira ngo ni ukurwanya izuba ashyiramo amarido. Mu mategeko ya dialogue pastorale kirazira kuganiriza umukristo hakinze. Mu mategeko y'igishumba kirazira kuganiriza umukristo hakinze. Amadirishya yose agomba gukinguka n'amarido akavamo n'umuryango ugakinguka. Murabyumvise aho ngaho? Mwana uko wagiye kubona harafunze. Atse kufunze mucumba ndajya nkwihererane nkumve neza ntuje. Nawe tukwavuga niba uragiye kunyumva tuje ntabimurangaza. Imfunguzo zifuniyemo kuko azishyira mu mufuka. Iki kintu uwo cyabayeho wabyumvise? Bamenyesha ko buri umuntu aremye ukuntu ishyano rimugwiriye ashaka uwo yariganiriza. Icyo mwari mukize?
ishyano ryose rigwiriye umuntu aba ashaka umuntu yariganiriza, aragiye abiganirije undi aramubwira ibyamubayeho, amuganirije ibyamubayeho. Nkunzi yabwiye umwe, nkunzi wundi abwira undi, ni ukubaca umugani. Ya nkuru iragiye irakwiriye. Ngiki cyatumye icyizere hagati y'abakristo n'abashumba cyagira gute, gitakara, kirahaganagiragurika. Ibyo ngibyo byumvise byarakubayeho, wabiganiza umuntu kumva nawe byamubayeho, urukundo n'icyizere ntugirira abayobozi kigenda gitakara. Ibi byose rero ni impamvu izana itandukano hagati y'abubu n'abakera. Yego. Nsoza, abubu ngubu bagoswe n'ibintu byinshi, bagoswe na tekinoloji, ikorana buhanga. Ikindi, bagoswe n'ibintu abakera tutigeze duhura nabyo. Kubu ubu mundeba ahangaha nta suware nigeze ndara, ariko byo nasiziye za sinyora, kandi sinyora yarabagaho ku manywa y'ihanga mu ndirimbo zasabwe gusa. Wa mugani nayo ukayumvira muri radiyo imwe iteretse kwa responsable wa serire, umuyobozi w'icyo twitaga serire, akagari k'ubu ngubu, muri radiyo yitwa nasiyonari, babaga barahawe na Habyarimana. Wabyumvise? Iyo radiyo ikavugira akayitereka ku idirishya ryiwe kugira ngo ababaye hafi bose bayumve, akamariramo kandi umuriro. Wabyumvise neza? Zikaza mu zasabwe, izasabwe zatangiraga saa 8 zikarangira saa 8 n'igice. Baje kubyimura bazihera kuri saa 11:05 hari havuyemo amatangazo, zikagira n'igice n'ubundi bagenda basatura utugoroba. Hanyuma rero byitwa tourne disque, tourne disque. Donc tourne disque ni akantu kaje kuza nyine gakusha disque, ukayituruna nyine mukaceza mukabyina. Ibyo byaje narakijijwe, kandi kuva byaza sindaceza, ndashima Yesu. Amen. Abubu rero urumva bagoswe n'ibintu byinshi bigoye cyane kubibabuza. Muri iri jambo soze nteza abanza amatwi rwose sinabigana byose ngo birangize, ni nko kuzirika ihene hagati y'imyumbati. Hepfo ni imyumbati, haguru ni ibigori, hirya ni imigozi, kandi byose arabikunda. Hanyuma rero akiri urwiri ugiye kwizirikamo ni urwiri rwaho hagati y'iyo myaka yose rwameze hamwe, barunze ibyatsi batongoye mu murima, kandi urashaka yuko irisha ako kiri. Urabona ahandi hose hameze nabwo, aka kiri kazamera ahangaha gapfusa kuko aho kukayahirira ukayijyanayo. Iyi hene rero iragoswe, igoswe n'ibintu byose yifuza, ndetse harimwo n'icyayica, n'imyumbati mvuga ubwo. Babyumvise? Si n'ibyo gusa, n'iriya migozi nubwo yitica ariko yakwicwa n'ikiziri kujya kuyishaka, kandi uwayiziritsemo yagera ayipimira. Ubwo ahangaha bise geometry muramfashe, kimwiza serikire. Serikire rero igira ibintu bita diametre, n'ibyo bita rayon. Mu Kinyarwanda kimwe cyitwa umurambararo, ikindi cyitwa akarambararo. Diametre ni umutambiko wose wo mu ruziga, naho rayon ni kare gace kagarukira muri centre. Yagera ipimira, atera urubambaha, yego, rw'ikiziriko cyayo muri centre, niko bahita muri serikire. Arangira ipimira ikiziriko kingana koko no kuzenguruka muri uru rwira ariho irisha, yego. Ariko ikibazo, hirya y'izi metero zingahe yayigeneye hari imyumbati, hepfo y'aha naho hari indi migozi kandi nayo irayikunda we. Hirya aha naho hari iki, ibigori, ku mugunguzi hakaba urubingo wakatwawe. None njyanzingiye muri uru rwiri gusa, kandi nabwo n'ubwatsi ni nabwo bwayo ahubwo. Ariko kurisha ahangaha kw'ihene muryango ni ikintu cyoroshye, birimo irwana n'ikiziriko ngo irebe ko nabira byose yafataho. Ngaho aho turagiriye rero, naho turagiriye nimumenye ko ariyo mpamvu. Nyamara nubwo bimeze gutyo, umwuka wera aracyariho washobozaga abagenzi. Uwashoboje abatubanjirije n'aba bana yabashoboza, uwashoboje abatangiye umurimo n'aba yabashoboza. Ariko ntitwirengagize ko
bafite ibibagose byinshi. yego Tubona garakira aho ngaho. ya pastor kera n'ubu harimo ibintu byinshi. Hari ikindi kintu kimwe wenda twasoreza. Reka nongera akandi kantu kamwe mbere ko nsaba gusoza. Impano za kera z'umwuka sibyo zubahwaga nk'impano. Nicyo nanjye no kubaza ahubwo. Urakoze umwuka n'umwe rero. Zubahwaga nk'impano zigakoreshwa ku nyungu z'itorero, mwabyumvise neza. Ariko ubu ngubu impano z'ubu kandi si uko zatari zo vuye nazo nizo, ariko birapfira hehe rero? Muri bya byifuzo by'umunyempano. Noneho bya byifuzo by'umunyempano bimwe twavuze mu kanya ni byinshi arashaka kugera aho abandi bageze arebeye kuri environnement, ku bimukikije. Mwese abakera bo ntibagiraga impano, bose ntaho kugera bashakaga. Unumvaga gutura iwawe bimuhagije, yabona umugeni ni byiza, inkwano yari inka kandi wenda zabwa zinahari. Ariko ubu ngubu turi mu gihe cya ekonomi, hariho ubutunzi, hariho ubukungu kandi bwo bugomba gukora. Muri make ibintu biri naturel, biri karemano, ntibiri mu gukoreshwa. Igisharagati karemano murakizi, gishinze ibiti hariya kigasakazwa amakoma. Umwanya wacyo ni amahema ahagaze nk'imwe na 600. Yego dekorasiyo ya kiriya gihe ni indabyo za cyambazi n'amashami y'inturusu n'ishikashiki, siyo dekorasiyo se. None ubu turashaka indabo z'amafaranga menshi. Inkono ya kiriya gihe ni inka, waba utayifite ugasabira ubuntu buziturwa. None ubu ni miliyoni n'igice y'umugeni, n'ibindi byinshi. Turi no mu myaka abantu badafite kunyurwa. Ugasanga umuntu ashaka kuryama ku gitanda nk'icyo yabonye ahandi. Ibyo kandi Pawulo yabyandikiye Timoteyo ngo ni ibya kera gusa, hose nta hamwe hatari ijambo. Yamubwiye ngo iki mu gice cya 6:8, yamubwiye ngo mwana wanjye Timoteyo, mu buzima bwawe uzige kunyurwa, uzakunde kunyurwa mwana wanjye, ntukifuze ibintu byinshi, jya unyurwa n'ukuri. N'ubu ufite ibyo kurya n'inyambaro biguhagije unyurwe nabyo, kuko ababyifuza bakifuza ibirenze ibyo ngibyo bibagusha mu mutego w'ibibahendereza bikabarimbuza. Urumva ko mu by'ukuri agakiza ko ni kamwe, umwuka wera n'umwe, impano ni zimwe, ariko abubu bagoswe n'ibyo tutahuye nabyo. Pornography izamwe n'iki? Ni ikoranabuhanga. Amafilime azamwe n'iki? Ni ikoranabuhanga. Facebook n'ibindi byose abantu bahugiyeho. Nese mbwira umuntu yaba kuri telefone agacatinga kuri WhatsApp agahindura akajya kuri Facebook, uyu muntu akabona umwanya wo gusenga no kuzura umwuka wera? Biragoye. Ntabwo byakunda, ntibishoboka. Mu gihe kiriya gihe cyacu twe twari concentré kuri ibyo. Ariko se pastor, kuki bajya bavuga ngo umwuka wera wa kera wari umunyamahane? Icyo gihe nka kera n'uyu munsi rega si uko atagira amahane, kabyita gutyo kuko mubivuze, kuko uko zivuze niko bazitambira. Bashakaga kuvuga ko umwuka wera mu iteraniro nta tolerance, ntabwo yabashaka kwihangana iteraniro ritejejwe cyane. Habagaho kurondora rwose. Ndabyibuka muri 82 ndi mu masengesho igihogwe hariya Karumba, mvuza ahantu muzi ngo mubyumve. Muri 82 umuntu yinjiye mu iteraniro, umukozi w'Imana aramurondora, amurondora nkatwicaye, kari agasengesho kanga gute, kari nk'aha ngaha, ahita ava hasi agenda nk'inuma guruka mu kabande cyangwa mu gakombe, aragenda aramugwira, hari umwuka mwinshi, aramufata aramusohora hanze cyane. Hari n'abanyuruzaga mu idirishya. Kandi n'ubu si uko umwuka wera atabikora, mes frères et sœurs, n'ubu yabikora. Ahubwo ikibazo kumwemerera kumufite. Hari igihe uwo ngo yarondora aba yamubonye neza akabona hari icyo yaza kumusaba. Umuntu wategetswe icyo usaba rero ntiwamurondora, kandi impano yari bibonye, ariko abana n'umugabo mwiza uparitse V8 hanze hano cyangwa Vigo, wambaye isaha nziza ya Rado,
uruda runini dusa n'ibirinete, kuva wamaze kumva ko hari icyo uriya muntu wamusaba ntacyo wamubwira kibi ku by'umwuka avuze. Amahane y'umwuka wera rero yo n'ubuyayagira, n'ubafuhira itorero, n'ubafuhira iteraniro uko ryezwa. Ariko ikibazo ibyo abantu bifuza ntibiri mu gutuma umwuka wera agira ate akora. Naho ngarukiye rero, tumva aho ngaho kiganira kintu ushaka kubaza ikindi. Kuri kera n'ubu umuntu yakura ibibazo byinshi, wenda mwareka kizajya kigaruka. Kera n'ubu hariho ibintu byinshi cyane. Icyo nakora ni ugushimira cyane pastor Imana ibamugisha cyane, mufashe umwanya uhagije cyane wo kutuganiriza kuri kera n'ubu, kandi abatoya tuba tugenda tubyungukiramo ibintu byinshi. Ariko hari ubutumwa bw'umwihariko bushobora gutanga yaba ku rubyiruko ndetse no ku bakera, ku bantu bakiriye agakiza kera. Urakoze cyane. Reka ntange ubutumwa nsaba abubu kwihesha agaciro, kuko umukristo nta gihe atazaba umukristo. Ubu umukristo nta gihe cyagombye kumuhindura. Tuba twanabiririmbye cyane, kandi ngenda umukristo nzahora ndiwe mu bintu byose ngeze kugupfa. Ngenda umukristo, sibyo? Hanyuma iriya ndirimbo yindi ya 661 ivuga ngo uwo ngene ikomezaho. Uzi ko ari ijambo rivuga ngo naho napfusha ibyo nkunda, naho imirima yarumba si icyo soroma, naho nahanwa n'inshuti, naho. Ndasaba urubyiruko abubu nibagerageze turwane iyo ntambara y'ubukristo mu izina rya Yesu. Amen. Tugaragaza ubukristo. Simbona impamvu abantu bari mu kwambara nabi. Murigana bande, murigana iki? Bashaka kugaragaza iki? Nibambare neza, tugaragaza ubukristo, sibyo? Twirinde kugira ngo twigana, twirinde kugushwa n'ibigezweho n'ibiriho, tuba abakristo kurinda impanda ivuze tugataha. Turi ishyanga ryera, niko Petero yanditse. Turi abantu Imana yaronse. Ni muri iki tugumye tuba abakristo kugeza impanda ivuze itorero ritashye, turi abakristo. Nibwo butumwa natanga ku bakuru rero. Ndasaba abakuru kwerera imbuto abato. Yego. Baca umugani ngo uwibahetse abereka uri mu mugongo. Abantu bakuze tukiri muri iyi nzira, tumaze iyo myaka za 40, za 35, za 20 se, tugerageze nibura twereke abantu kw'agakiza gahari. Tuberera imbuto zuko kumara iminsi kwacu, sibyo? Kumara iminsi kwanjye kurangwe n'ibyo ndwana byo kandi nesha, ko imvugo yanjye igaragaze ko mfite ibyo namenye. Noneho nibura ninjya no guhugura umuntu, muhugure ntafite ipfunwe. Rega niko Paulo yandikiye Timoteyo, yamubwira ati ugira umwete wo kwishyira Imana nk'ushimwa, umukozi udakwiriye kugira iki ipfunwe, ukwiriye n'izi jambo ry'ukuri. Nimpugura umuntu, muhugura ikintu nanjye nzi koko nkinesha. Ariko bizagora cyane ko umuntu yahugura bato, bambwira ati oya havuga abandi naho wowe turakuzi. Baba we, bizaba bigoye cyane. Twitwara neza nkuko bikwiriye abakozi b'Imana. Imana ibamugisha. Yego. Pastor, muratanga nimero za telefone mukoresha, maze nimurangiza mudusengere, mudushyira imbere y'Imana tugane. Nimero za telefone dukoresha ni 0788 47 00 65. Imana ibamugisha, reka dusenge Imana. Mana, turagushimiye mu izina rya Yesu Kristo. Tugushimiye ubuntu bwawe watugiriye bwo kubona uko tugukorera. Ubundi kugukorera ubwabyo ni ubuntu. Ni kumuririmbyi yaririmbye aravuga ngo ku bw'ubuntu bwinshi busaga twahawe gukorera Imana. Rero ndagushimiye kubw'uyu mwanya waduhaye wo kugaburira ijambo ryawe muri uburyo bw'ikiganiro, riherekeze kugira ngo abari bateze amatwi bagire ibyo bahindukaho, kugira ngo ijambo ryawe rigarukane imbuto z'ibyo waritumye. Ndagushimiye Kristo, fasha ubwoko bwawe rero ude gukizwa mu gihe kibi no mu gihe cyiza, ku mwero cyangwa se ibintu birumbye, dukizwe mu gihe cyose. Ndagushimiye ko byumvise mu izina rya Kristo Yesu umwami wacu. Amen. Murakoze.